Nk'uko mubizi, ni Amanirafu akomeza kubafasha mu rwego rwo kumenya ibyo utari uzi kuri telefone bitewe n'ubwoko bwayo. Ndabisaba gukomeza gukora subscribe, share ndetse na comment. Mbo noneho tugiye kureba mbese ni gute wacreatinga email. Email ni ikintu gishobora gutuma bamenya ko phone ari iyawe koko, atari ukubeshya. Mbere na mbere uraza uze hano kuri add account, uze hano kuri Google account, utegerezeho gatoya igihe ihita yihuta. Hano ngaha baba bari gusaba password kugira barebe koko niba ari iyawe koko. Mbo urindireho gato, urindire gatoya gato, bigiye kurangira. Mbo noneho uraza ukanda hano kuri create account. Mbo numara uze wandike izina ryawe, ni urugero twandike Tuyishime, reka dushyireho Eric, dukomeze. Hano baradusaba igihe yavukiye, turashyiraho mu kwezi kwa kabiri, tariki 12, umwaka dushyiremo 2007. Dushyireho hano ngaha hejuru ni umugore, hano hasi ni umugabo, tuture hano ku mugabo, dukande next. Hano rero baduhaye email dutora. Hano utora email bitewe n'iko ikorohera. Reka twe dutore iyo hejuru, tuyishimeeric721@gmail.com, twemeze. Hano rero bari kudusaba ijambo password. Hano baba bashaka password ikomeye, ya password utabasha kumenywa n'iyo ari yo yose. Ni ijambo twe dushyiremo ijambo bita password, twandike 234, turungike. Noneho gutya barahita bazana. Hano ngaha baragusaba ngo nimero zawe. Hano washyiramo nimero bitewe n'iki na nimero ugira ute ukoresha. Ni urugero ni byiza gushyiraho nomero kuko birafasha ndetse cyane. Muri cya gihe phone yawe igiyemo password byagufasha ukarungika. Noneho hano ngaha urabona ko baguhaye email, no hano ugiye kwemeza amakuru yose watanze ko ariyo. Ukande kuri next. Uzamuke hasi kuri agree, wemeze amategeko n'amabwiriza yari agenga email, utegerezeho gatoya ni connexion aba ari nke. Utegerejeho gake. Aha gutya rero phone yacu iba igiye kujyamo ikintu bise email. Iba igiye kujyamo ikintu bise email. Email ni cya kintu kigufasha, dore nka gutya ubwayo yagiyemo ikintu bise email. Noneho gutya kuko yamaze kujyamo email, reka tugaruke inyuma, ni urugero tugaruke inyuma, dore ya email yagize ute yajemo. Ngiyi ni Tuyishime yayindi Eric, ngiyi twari tumaze kugira ute gukuramo. Noneho dushaka aha twabonye ko bacreatinga email, mukomeze kugubwa neza aho muri hose. Mwavuganaga na Manirafu, mukomeze gukora comment, share and n'ibindi byinshi, mukomeze kubana namwe, Imana ibarinde kandi ukomeze kugubwa neza.